umugoro mwiza abakurikiye BTN TV twizere ko mukomeje kugubwa neza kandi muhirwa n'umunsi mugahirwa n'iminsi mugahirwa n'umwaka nubwo bitoroshye n'umwaka twatangiye bitoroheye abantu ariko tuzi ko uriya ibintu byose biberaho kutwigisha kandi umuntu France yaravuze ngo après la pluie le beau temps cyangwa se ibintu bikomeye bikaba bibi amaherezo y'inzira ni mu nzu abantu barakomeza ubuzima bugakomeza twizere ko mukomeje kwirinda icyorezo cya coronavirus kandi mugakomeza gukora mushaka imbaraga mutegura ejo hazaza kandi ibintu byose bigenda neza munakurikira BTN TV uyu mwanya rero ni wa mwanya w'ikiganiro cyanyu ikiganiro ukuri kuriho ikiganiro kigaruka ku mibereho n'imibanire tukagaruka ku muco tukagaruka ku iterambere n'ubuzima bwacu muri rusange aho tugenda dusesengura insanganyamatsiko zitandukanye zifite aho zihuriye birumvikana n'ubuzima bwacu bwite umuryango muto ndetse n'umuryango mugari tukagira tugira abasesenguzi cyangwa se tukagira abatumirwa bafite abahuriye na kimwe muri ibyo nibyo cyangwa se byose mushaka kumbaza muti mbese noneho uyu munsi mwadutumiriye ndi twabazaniye umuhanzi udasanzwe kandi ko mu nkuko bisanzwe muziko abahanzi tubazanira iyo ari umuhanzi nyine aba ari umuhanzi agakora ku mitima yanyu akabanezeza akabigisha ndetse bigatuma tugenda duteramana tukanezeranwa uyu munsi rero twabazaniye umugabo witwa Nzinzi cyangwa se ukunda kwita Nzinzi wa Nzigiye ugaraza kutubwira byinshi akaba ari umuhanzi ucuranga indirimbo z'ikinyarwanda zaba iz'uburirimbo na gihugu zaba iz'umuco iz'igitaramo ndetse iz'urukundo n'izindi zitandukanye akagira uburyo ahangamo ibintu imbona nkubone cyangwa se byako kanya ku buryo atarindira kujya mu nganzo ngo atindeyo ahubwo aratebuka niwe rero twatumiye kugira ngo uyu munsi tuze kuganira afite undi mwihariko kuba atabona birumvikana ko muziko mu kiganiro cyacu tujye duha agaciro cyane abantu bafite ubumuga tuze rero tumwakire kugira ngo aganire namwe abacurangire abataramire kandi nuza kugira icyo wifuza kumubwira cyangwa se kumubaza uraza gutanga ubutumwa bwawe cyangwa se uze no kuduhamagara n'udukundira kuri nimero yacu ya telefone uri kureba kuri televiziyo yawe ndaza kwisubiramo kuko nzi ko hari abantu bakudukurikiye batabona reka tumwakire Nzinzi wa Nzigiye ndakumva bakwikira gira amahoro mpore mpore aha tuguhaye rero ikaze abantu bashaka kuba bashaka kwakira uri uze kugira ibyo bivugamo ariko ubundi abantu bakwakire bwa mbere ubimbira ute umuco wacu ntugacike uko niko uyivuze kandi niko
wibwiye abadukurikiye bakaba nawe bagukunda tuguha ikaze mu kiganiro cyacu ukuri kuriho aha amakuru yawe ni meza cyane arabantu badukurikiye muri uyu mwanya bakavuga batariko noneho uyu muhanzi witwa Nzinzi wanzigiye ni izina rimwe cyangwa ni igisekuru cyawe ya ba ndi amazina nitwa Nzigiye Lambere ariko uko data yitwa Nzigiye nanye nitwa Nzigiye nabaje Nzinzi nyine bihuriramo ariko nitwa Lambere tiwa abakecuru bita Rubereti Urya Lambereti niwe Rubereti iyo abakecuru banyita Rubereti nkita ariko ubundi ni Lambere aha ngira ngo buriya Rubereti washatse kuvuga Rubere aha hanyuma Nzinzi utuye hehe uba hehe muri iki gihugu kugira ngo tugende tukumenya nyine ari nakuza kugenda ukora ku muryango w'inanga kugira ngo abantu baze kugerwa n'ibihangano byawe ariko uranze utwibwire utubwire uri we utuye hehe ukora iki ya urakoze cyane nkomoka mu karere ka Nyanza mu murenge wa Muhira ariko nkuye Nyacyonga niho nkorera niho covid yamfatiye ariko narahagumye kubera ko ngomba kuhaguma kugira ngo umeze ntaramire abanyarwanda nubwo covid yagiye izana ibibazo ariko naho ntuye Nyacyonga aho bisi zikatira neza utara covid itarazanye gusanya Nyacyonga ubundi wabagahe wari tuye wakoraga iki bawo nubundi nacurangaga mu bukwe nasohoraga abageni nkaba umutahira nkavuga amazina y'inka hanyuma nkaririmbira ibiro binyuranye baza batisimu haba se anniversaire mbese ikitwa ikirori cyose ariko no mu bihe by'umubabaro nkaba ngira indirimbo z'icyunamo cyangwa se zisa na mitima nani indirimbo rero z'uburere mboneragihugu tuvuge nko muri campaign mba mfite indirimbo zo kwamamaza nuko niberaho nibyo bintu nzi aha nuko rero umunyarwanda avuga ati ibyago ntugahore ariko kandi ati ntugahore ariko kandi ntugahere corona rero ibigufungiye Kigali bigumira Kigali wa muntu corona covid nyine ikovi yabaye vide kubera covid irakatsindwa aha ariko ushobora kuri umuntu uzi kuganira ukaryoshya ibiganiro ya ni umuco w'iwacu kuganira turatarama abantu rero dukurikiye tubabwire ko ikiganiro cyacu ari ukuri kuriho mwamwumvise ni Nzigiye Lambert akaba izina ry'ubuhanzi ari Nzinzi Nzigiye turi bugende tuganira tunyuzamo tugana ariko kandi anaducurangira Nzinzi n'urubuga hari umuntu wangiriye neza nkorera urubuga rwitwa Nzinzi Show niho babona n'ibihangano byanjye Nzinzi Show abantu rero muri ibyo byose wavuze hari ukuntu abantu bavuga bati wenda iyo umuntu ari umucuranzi ukunda gucuranga gitari abenshi bakunda gucuranga iz'abandi wowe ucuranga iz'abandi cyangwa ucuranga iza gusa indirimbo zanjye ariko ngira n'iz'abandi njya nsubiramo kuko abantu bazikura bakazinsaba ariko nibanda ku zanjye ariko n'iz'abandi ngerageza nk'abanyarwanda nkareba abasaza bakunze nkagenda nziga nkazimenya ugishyiramo na ka hip hop akenshi rero iyo abantu bumva gitari y'umusoriste gitari hari uturimo duhita tuza cyane cyane twa babasaza b'abantu ba kera hari nk'akantu wumva wavuga uti sindi buve muri studio ntagacuranze kugira abantu bumve ko nshoboye hanyuma tubone kwinjira muzawe inkore hari umusaza bamwita Rujindiri ni sogokuru wacu indirimbo ngiye gucuranga icurangana yayikoze yayihimbye 74 kandi nanjye niho navutse Yeah.
urakoze cyane nzinzi hanyuma hari utundi buze kukubaza muri iyo ndirimbo nubwo atari iyawe bwite ariko impamvu uhitamo kuyicuranga ukumva niyo wataramiraho hari utunze kukubaza kugira numve niba koko udukurikira bya nyabyo cyangwa ari ugukunukira yibo birashoboka hari ushobora kudasobanukirwa neza amagambo y'abacyo ariko utwo nshobora kumenya nagusobanurira hari utwo aruvuze aravuga uti umuravuzi w'umuziga uwo ni umupfumu yego hanyuma umukubye igikondo we hakaba umukubye igikondo nabo bari uburyo bukuragura bakoresheje icyo gikondo hakaba n'umutezi w'intarago inzuzi n'uburugimbu n'urugimbu bakoreshaga inkoko ubwo rero n'ubwoko bwo kuragura bwari umuco nyarwanda birashoboka ko wowe ubwo witwa Lamberi utigeze uraguzaho kuraguza uwo wari umuco aho kiriziziye bihinduka kirazira ariko ubundi ni umuco nyarwanda kuraguza byari umuco ni nk'uko abo basenga bakizera ibyo babwiwe ariko kubera ko icyo gihe wari umuco wacu byarakorwaga aha reka tugigarukira iwawe tugigarukira iwawe umuntu udukurikiye ashobora kuvuga ati se nzinzi ni umusore wavuze ko wavutse muri 1974 ubu imiterere y'umuryango urakoze cyane njyewe mfite abana batatu nkagira umugore umwe ariko njye ndibana aho ngira ikibazo cy'amaso ntabwo byankundiye kuba nagumana n'umugore nabuze nereka ngiye gushakisha nawe gukomeza kuba umuzigo niko kugenda yifashisha abantu nk'abe nk'uko umuntu umbiye abantu bakamenya ati nyabuna ngwino turirimbire nkagenda mbona umugati gutyo gutyo ariko ubundi niwo mwuga wanjye kuririmba mbifashe rwose nk'umwuga kuko ari byo bintunze ariko ubundi ntabwo ari byo nize ngiye nari narize gushushanya nari nzi kubumba amashusho nari nzi kuvanga amarangi nkaba nakora ishusho nziza cyane ku bantu bemera amashusho najyaga gushushanya Yezu ugeze nk'i Kabgayi buriya ku ivuriro ry'i Kabgayi wahabona ishusho Yezu nyiri impuhwe rwose ameze atya njye wayishushanyije ariko bigeze mu 2016 amaso yanjye arapfa 2016 apfuye rero navuga nti se ndabigenza nte nibuka ko najyaga mbyina mfite itorero ku ishuri nabyo n'abantu ugasanga twajya mu majoro nkaba uwa mbere ubu hasubira muri bya bindi nakoraga n'ikinira nibwo natangiye kuririmba muri 2017 nakoze indirimbo ya mbere yitwa ubuzima ubuzima ubwo arahuriye na n'icyo kibazo cyo guhuma wari ugize araho bihuriye cyane n'ubuzima bwanjye turi buze kuhagera ariko umuntu ashobora kwibaza ati uyu muntu wari warize muri Ecole d'Art niko wambwiye ni ukuvuga ngo biriya bintu bya Ecole d'Art byo gushushanya nari nagerageje kubyiga ndabikunda ariko ngeze urabona mu Rwanda uziko kunyunda ariho babyigisha cyane ariko ubu haje n'andi mashuri ku mpande abigisha ngewe nagerageje gushaka kujya ku nyundo ni amateka maremare kubera ko nakomokaga biranga basimbuza umuntu bahita banyarikaho ngo muri Serayi njya muri Serayi nyine ariko nyiga ntabishaka nza kugira amahirwe umuntu anjyana i Burundi niho nabyigiye ndabimetiriza menya kubanga irange gushushanya ishusho nkakureba gutya nkagushushanya nabona nzi no gukora indabyo ziriya ndabyo zizenguruka mu mazu bita amaroma nari nzi gushushanya mbese ku bitambaro ku biti kubumba uza guha umuterero guhuma nyine baganga nagiye abadogiteri nivuje ku badogiteri bane barambwira ngo ni herediteri ngo ni amaso akomoka mu bakurambere bacu mu gisekuru ngo mu bantu ijana haba harimo batatu bayarwaye ndabyakira ndavuga nakunda ubu ntabwo ureba na gato n'itsitsi ubu byabaye bihwanye ariko niyo mpamvu mafite agakoni aka karafashe iyo ngeze ahantu ariko ku manywa ndeba nk'icumi ku ijana nshobora sinasha nshobora kurenga umuhanda ngo ndenge umuhanda cyangwa nshobora kuva mu kiziba kuko iyo ndi kureba umuhanda mamara wose hasi aharinganiye ariko uko abantu banzi baramfasha bakanyobora turirimbira ubuzima hanyuma dukomeze ikiganiro cyacu Ubuzima ni icumi ry'igihe gito
inzira nibwira umugenzi yabizira yabira umugenzi simba mbaye umuntu mbaye naraya majoro munani ntekereza ntekereza iby'ubuzima ngareba imbere n'inyuma iburyo n'ibumoso nkabona ubuzima rurugendo ubuzima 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 niko bubatse nasanze ubuzima bw'umuntu bumeze nk'icumbi nk'icumbi n'igicumbu cumbikeje ugataha nibura by'izuba riva bukuma nimumuyaga uhera ukagenda nimurwego urireje ukamanuka uyu munsi uri mu kirori ejo ugasanga uri mu kiriyo uyu munsi uri mu kimoteri ejo ugasanga wicaye muri moteri uyu munsi urimo guseka ejo ugasanga uri mu marira ubuzima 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 niko bubatse mureke mbabwire umugabo umwe wabyaye abana umwe umukobwa undi umuhungu ariko ababuza kwiga uwo mwana we w'umuhungu yabujije kwiga yabaye umurara yagiye kwiba bamukatira itanu undi mwana we w'umukobwa yabujije kwiga yabaye umuyaya bamuteye induga ruhira iwabo ubujiji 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 n'isoko y'ubukene ubujiji n'isoko y'ubukene niba wari ufite umukunzi mu bihe bibi ukamubura iki si igihe kwiheba cyangwa se guheranwe n'agahinda niba wari ufite umugore wajya ku rugamba akaguca inyuma iki si igihe cyo kwiheba cyangwa se guheranwe n'agahinda niba wari ufite umukunzi imiryango ye ikabyitambikamo iki si igihe cyo kwiheba cyangwa se guheranwe n'agahinda yewe ibibazo bibaho ariko tugomba no kwihangana mwirinde guheranwa n'agahinda bafite ibibazo kuri bizashira mwirinde guheranwa n'agahinda bafite ibibazo kuri bizashira ubuzima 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 niko bubatse ubuzima niko bubatse ngaya y'ubuzima ubuzima ubuzima niko bwubatse urakoze cyane nzinzi wanzigiye kandi dushimire abakomeje gukurikira BTN TV by'umwihariko bakurikiye ikiganiro cyacu ukuri kuriho tubabwira ko tugende tubatumira nyine abatumirwa kandi bafite icyo bavuze mu buzima bashobora kukwigisha ukabigiraho byinshi ushobora gutuma amarangamutima yawe ahaguruka kandi agakorwaho mbabwire ko muri iki kiganiro nk'uko bisanzwe ni igihe Jean de Dieu Byukusenge igihe uyoboye ikiganiro ku buhanga bw'ibyuma hari Tresor Ntwari reka tuze kumusaba kubaha nimero ya telefone muza koherezaho ubutumwa bwanyu ndabizi ko hari benshi bashatse ku
kugira indirimbo basaba nzinzwa nzigiye harabandi bashatse kugira icyo bamuvugisha tubiseguriho ko nimero iri kurekara uyu mwanya iri ya iherwa na 39 ntabwo yakunze ariko barabaha indi mushakorezo utuma bwanyu ndetse no kuba mwayihamagaraho mu gihe biza kuba byabakundira reka rero dukomeze tuganire na nzinzi nzinzi wanzigiye ndakumva makwikibiza Ari ibintu uvuze mu ndirimbo yawe yitwa ubuzima ukavuga ariko niba ufite umukunzi niba ufite umuntu mubana wari wizeye wiringiye akaba yaguhemukira si igihe cyo kwiheba umuntu ashobora kwibaza ku muntu ufite ubumuga bwo kutabona akibaza ati mbese umuntu ahumye akuze akaba angana nawe byagenda bite ese byakoroha ko yakomeza kwibeshaho arabahita bafata inzira yo kujya gusabiriza abandi bavuga ati biracitse birarangiye uwo muntu wahuye n'ikibazo cyo kuba yahuma amaso yabwirwa iki akoze cyane uwo muntu kera amubwira no kubanza akiyakira kwanza kuko nyine twahoze tubitanya tuvuga ati byahubwo ntukabure kandi ntugahore umunyarwanda yaravuze ngo akaje karemerwa ariko iyo byagenze gutyo bisaba kugira ngo byakire hanyuma utangiye gutekereza ese mu bumuga mfite ni iki nabyaza umusaruro ibindi mfite bitamugaye ni muri ubwo buryo rero natekereje ubwijwi ryanjye ribasha kuvuga ubw'umuntu wanjye wari muzima waririmba nubwo ntabasha kureba neza ibyo ndirimba ariko byo kuririmba birahari ni ubwo buryo nabitangiye rero navuga ntireka ndirimbe ni nabwo nashishikariza abantu bafite ubumuga bose nimba ufite ikibazo cy'ingingo ushobora kubita amaboko mazima ukaba wayakoresha ushobora kubite amaguru wenda udafite amaboko ukaba ushobora gutekereza icyo wakora kuko dufite amashuri hari amashuri y'abafite ubumuga abantu bigamo bakagira ibintu bamenya kuko nzi abantu benshi batigeze banabona na gake bakora ibintu bihambaye hari abantu bafite uko kumwe rwose nabonye batwara n'igare ni ukuvuga ngo umuntu ufite ubumuga uwo ari wese ntabwo kwita ujya mu muhanda gusabiriza ntabwo ariyo mahitamo meza ya mbere ahubwo ni ugutekereza mu by'Imana yagusigiye bizima ntacyo wabibyazamo umusaruro umuntu uretse wenda ko umuntu yacuranga nk'ibindi umuntu utabona yakora ni ibiki bo urakoze cyane nk'ubuzi ko tugeze mu bihe byo kwihangira umurimo no guhanga udushya ushobora no gutekereza n'urugero nko ku nsina hari insina bita iriya nsina y'intuntu y'umukara igira ibirere by'imikara hakaba n'insina bita gisubi cyangwa kamara igira ibirere byiza bikeye ushobora kuvuga uti uha ibirere nta kintu cyavamo ushobora gukora amakarite positari ukagaragaza u Rwanda imisozi ukagaragaza ibiti ukaba wakora ako kantu ushobora se kutabikora ukaba waboha inkoko uzi ko abantu nta rugo rudakenera inkoko nta rugo rudakenera umusambi nta rugo rudakenera urutaro ugahera kuri bya bindi bikiriritse bikenerwa muri sosiyete ariko kandi ushobora no kujya kwiga ikoranabuhanga nk'ubu ndi mu gushaka kujya kwiga gukoresha mashini na smartphone kandi ntabireba ni ibintu byose umuntu aharanira kandi akanasaba akaniyambaza n'ibihugu by'inshuti reka turebe hari abantu batangiye kohereza ubutumwa turahera kubu ubutumwa hanyuma abari guhamagara turaza kubageraho nyuma yohereje ubutumwa bugufi yavuze ati mwiriwe neza umusaza aranyemeje ni Madiba ndi Muhanga hari undi wavuze ati mwiriwe neza iyo ndirimbo y'ubuzima twayikunze cyane niyo ngere aturirimbireho gato turaza kureba niba bikunda ariko hari n'izindi nyinshi zitari izo ngizo gusa hari undi wavuze ngo aha uyu ni Madiba twabisomye hari undi wohereje ubutumwa abantu bari guhita bahamagara nzinzi barahamagara ari benshi cyane ku buryo bitaza kutworohera nibishoboka turaza kubakira ari umuntu wanditse avuga ngo ni nk'amafaranga angahe yaba yarahawe n'umuziki we naturirimbire akaririmbo ka Kamariza turaje kubigeraho undi nawe yavuze ngo mwiriwe neza BTN TV ndabasuhuje ndi Azubel hano Mahoko icyo kiganiro muze kucyaplodinga kuri YouTube channel yanyu ni cyiza cyane birumvikana turaza kugishyiraho rwose muragisangaho yavuze ngo mwiriwe neza nitwa Afisa uwo muhanzi ndumva ari isomo rikomeye
ku buzima bw'umuntu wari wese ndamwifuriza gutera imbere cyane. Uyu yavuze ngo ni kuri nzinzi akomeze Allah akomeze amworohereze. Hari umuntu uvuze ngo uturirimbira akaririmbo ka Kamaliza. Kamaliza indirimbo ze hari ndiye ndasize. Waririmba nk'ibango rimwe kugira ngo birumvikana reka twakire uyu muntu umwe ariko haruvuze ngo turi irubavu turabakurikiye nuko icyo twabasaba nuko twasabira uwo muhanzi Imana yimwagurira inzira abahanzi dukeneye nabo baririmba ukuri kuriho kandi bubaka n'umuco nyarwanda urumva ko ubuhanzi bwawe abantu baravuga bati rwose ibintu n'amahoro. Allo Bite ni TV allo. Allo. Komeza uzamuje ijwi ryawe hanyuma utubwire urinde uherere hehe? Allo? Allo, urinde? Ni kwa Mukapa ka Angeli. Angeli uri uherere hehe urashaka kutubwira iki? Angeli kere rero harukuntu. Mukapa ka Angeli. Yego. Mukapa ka Angeli. Mhm. Mayange ehe nga utubwira igitekerezo cyawe Angelique yego Angelique rero hari ukuntu urashaka kumubwira iki rero ndashaka kumubwira yuko ikiganiro cyose cyatunejeje cyane urakoze cyane Angelique kwishimye cyane rwose urakoze urakoze hanyuma reka mbere yuko tubwira na Angelique hari abantu bahamagara kuri BTN hanyuma agashaka kutwumva akanimva kuri televiziyo ntabwo bishoboka icyo gihe bituma tutumvikana neza ahubwo iyo umuntu agiye kuduhamagara yigira hirya gatoya yavuze ngo mwiriwe neza nitwe natwe turabakurikiye cyane ni Fraterne Zirikana ubwo niryo zina rye ibusasamana ya Rubavu aradukurikiye nawe Fraterne urakoze cyane Fraterne hari undi nawe uhamagaye twumve icyo atubwira. Yes allo mwiriwe neza utuye mu Gatsata Fred nzinzi wamubonye ndamubonye cyane nakunze ikiganiro cyane mutwafasha akaza kubaha nimero ye araza gusiga yitanze Fred urakoze cyane yego namwe murakoze kandi mukomereze gushyira ikiganiro n'icyo ngicyo turabona urabizi ko gihoraho buri wa kabiri na buri wa kane no kuri kuriho Imana iba umugisha urakoze cyane Fred aha nzinzi hari kandi karirimbo wigeze gutangira utangira kukaririmbo keza ka umuco wacu ariko ushyiramo na BTN cyane BTN usanzwe ukurikira BTN ba ndayikurikira kuko simba mbireba ariko nkunda gukurikira makuru
hari umuntu akambwira ati ngwino wumva amakuru hari umuhungu rwose ujye ukunda kumfasha bita Samusoni kandi nzi ko ashobora kuba akorana na BT n'umunyarwanda uya ni umunyamakuru wacu uri mu Rwanda wumva buriya yambwira ati wayumvise niyebonereka ariko ndayikunda yego reka twumve uyu nguyu nawe niba bikunda yes allo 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 mwirwe ntabwo turi kukumva aha ubwo kuhanga ibyo baragenda badufasha bitungane hanyuma ndagira ngo ushake akaririmbo akaririmbo kamwe wumva gakomeye cyane muri wowe ushaka kukatambuka kugira ngo abantu bavuge bati nzinzi wanzigiye yageze kuri BTN ya ngiye kubaha akaririmbo bita come to me kari no kuri cyano yanjye nzinzi na kurwongereza eh nyine ngiye nashiramo shako dukomeza kuvugana nzinzi karame arukuntu uririmba urukundo eh ukavuga urukundo ukavuga ubuhemu ukavuga kwihangana n'indi bitandukanye indirimbo zawe zagiye zikundwa umva zishingira zihurira kuki zihurira ku uhemu mwihariko bavuga ati indirimbo zanjye abantu bakunda mbona ari iyi niyi hanyuma zihuriye ahangaha yakoze cyane
nerewe ku buzima nayikoze maze guhura n'ingorane kandi tewe n'umuntu ntashyika ko azintera bihuza nuko hari undi muntu nawe nawe agahinda kirishe nk'uko asanga ndi ku repetara ngo ati rwose nange de naringiye kurongora niharamba ndi yarati mukunzi imiryango byitambikamo birapfa nubwo ngo n'ubuzima ndirimba indirimbo zishingiye ku rukundo ariko kandi rwa rundi nyine abantu basanzwe barimo ariko ugasanga hajemo n'ibibazo ariko nkakunda kurutaka abo rwishimiye rwaryoheye nkabataka mfite nk'indirimbo nshyashya yitwa Karabo Gahumura ndirimbira umuntu rwose mutaka mvuga ibyiza bye uko abantu bakayikunda cyane ndikamutumi barayikunda hari ndi bitatu love mbese nagera muri buri z'ubukwe none wagiriye bitabibero by'uruyumbu ni nyinshi ntabwo twaza kuzirimba zose ariko ndagira ngo tugaruke kuri izi ndirimbo z'urukundo hari ukuntu iyo umuntu yumva uko curanga gitari yawe ayumvamo isano ikomeye cyane ya indirimbo zo hambere izi bakunda kwita gakondo karahanyuze indirimbo z'urukundo zaririmbwe kiriya gihe niza bubu ngubu bari kuririmba kuvuga ati uri mwiza uri gitego bagashaka amagambo bakoresha rimwe na rimwe atagutse cyane ukazigereranya n'izo hambere abantu baririmbaga ari nayo njyana ugenderamo ubivugaho iki ubirenganiza ati urakoze cyane wenda mpereye ku zubu urabona ko na bubu nyine urabona ko hari umusaza wabiririmbya ngo abubu ikiciro tugezemo iki gihe cyangwa se sinzi ukuntu babivuga mu zindi ndimi generation mbese icyiciro cya tugeze mu rubyiruko rw'iki gihe ntabwo rufite amagambo akomeye rushobora gukoresha ariko urukundo bararirimba rwose ukumva ni sawa ariko ukumva ntabwo bashyiramo nyine ikintu bita imbaraga z'ijambo kubera ko ikinyarwanda kigenda gisa n'igitakaza imbaraga haza andi majambo ataramenyerewe atesha agaciro mbese n'ururimi bigatuma rero abantu bavuga ngo indirimbo z'ubu ngo zitandukanye n'iza kera kuko iza kera zari ziryoshye pe ni nazo nanjye ndebera kuko ni icyitegererezo cyanjye ni ku basaza ba kera ariko ni muri icyo gihe reka dusome mesaje nazo ndabona zigenda ziba nyinshi cyane yavuze ngo mwiriwe ndi Jose ndi Nyabugogo nimumbwire ko tumushyigikiye kandi aduhe nimero ye urumva ko nomero yawe irashakwa cyane undi yavuze ngo mwiriwe neza ni Ingabire Gikondo BTN turayikunda uwo mupapa mumubwire ngo impumyi zirahumuka kandi ibyiza biri imbere nakomerezaho ngiye kumugira ku mavi hari undi wohereje ubutumwa ndagira nso mu butumwa nyine uko buri yohereje ubutumwa aravuga ngo ni Irimaso uwo mugabo ndamukunze azi gucuranga neza cyane uyu ni Irimaso ntatubwiye aho aherereye hari undi wavuze ngo mwiriwe ye kugera kure siko gupfa Imana iragukunda yakoze cyane yavuze ngo uwo muhanzi yanshimishije nukuri yatubera intangarugero yahuye n'ikibazo ahita yishakamo igisubizo atagiye gusabiriza yitwa Semuhire Arikayonza hanyuma bari kuvuga bati nimero reka zibaye nicyo nangiye kukubwira nanjye kugira ngo tutaza kwibagirwa cyangwa umwanya ukatubana muto dore ibiganiro byo biraryoshye abantu bashaka kuvuga bati turashaka guhamagara nzinzi wanzigiye twahurira he twahura dute hashobora kugira n'umuntu uvuga ati ndashaka kumushyikira wenda indirimbo iyi ni ijya hagaragara n'ibindi nk'ibyo nimero yawe ni iyi barakoze cyane MTN ni 078 170 7600 078 170 yego 6600 tigo ni 072 09 1186 072 09 1186 rwose ibaziyandike nk'ubushobora nandemere zose ziri muri ya gahunda numvise y'ubu
ndasoma nk'ubutumwa bw'abantu babiri gusa yavuze ngo ukuri kuri ho uwo musore n'umuhanzi pe nakomereza aho yitwa Jean de Dieu Mukama undi nawe wohereje ubutumwa ari ibutama ibutama ni mu karere ka ibutama mu karere ka Kirehe yavuze ngo umuhanzi ni mwiza pe mu ijambo rimwe rwose avuga ati ni mwiza undi yongeye ati ni irimaso nanone mwemereye ibihumbi 10 itwa irimaso ubwo nimero ya telefone ndaza kuyiguha kugira ngo muze guhura yavuze ngo mwiriwe BTN ni janvier ndi Musanze sinzi nzinzi akomereza aho ngaho kabisa nzinzi ubutumwa ni bwinshi kandi burahuriza ku kintu kimwe nuko ubishoboye kandi byumvikana bikaba bimeze neza turagira ngo ureba kandi karirimbo nka kamwe hanyuma nze kugaruka noneho tureba ikindi kintu turi gukorana nawe muzanje subiza umutima wanjye mu gitere ku subiza umutima wanjye mu gitere ku Even if the sky is falling down, yenza koma zamba kunuru tadiose. Show me the love, show me the love, 'cause you have it. Show me the love, because you have it. Inyambo zikavume n'isabo bikanira uyu musore agabwira n'umuntu mugabo abakobwa benshi bavuze ko bamukunda yakunze umukundo urukundo ruta byose show me the love cause you have it. Nzinzi ko numva urungereza warugiye kure cyane. Eh ndarwiga amaze kumenya metero nkenye z'icyongereza. Eh. Eh kubyo naje na metero nkenye nkimuka. Ariko ndiye kuzajya kuzaka. Aha hanyuma nari navuze ngo nu cutse ndirimbo hari cyo nza kukubaza. Buriya hari ukuntu umuntu mu buzima agendana n'abantu akagenda akinira abantu nabo bakamukenera. Nkubu wenda tuhere ku kantu gatoya. Kuva mu rugo kugera kuri BTN. Waje ute ugendana nande mugendana mute rero na hari umuntu wafashije kwako bwo ni mukuri nyi ntabeshya kuko ni kiganiro no kuri kuriho mu byukuri muri no minsi umpamagara nta kuntu ari meza ariko nahamagaye umuntu wamfashije ko ari ahantu ngiye ati zo kubasha gusanga na guherekeza ni umwana w'umusore wajya kumbyinira mu itorero ryanjye mu itorero ryajyaga noze ariko nkafite n'undi musaza ujya umfasha unyitaho bamwita Bugingo bari fasa abanyacyonga yagize ikibazo umuntu ajya ntwara n'umukamodoka iyo bantu mbiye kanzana akanansubizayo ariko yagize ikibazo ntiyaboneka niyambaza abana bafite abahungu babiri bamperekeje banzanye barana bashobora no kunsubizayo bikunze
amasaha atagi ubundi se mu kugenda uretse wenda nko kuza hano kuri televiziyo mu kugenda yufite urugendo ntabwo bikorera ko wakitwara ngo ndagenda rwose kwako nkoresha imodoka iyo mfite ikarita ngiye kuri bisi abahungu bambara amajire barafasha nkajya mu modoka nayo nkafata moto nurwo rugendo nkoresha moto n'imodoka ariko akaba no ahantu menyereye muri karitsiye bigendana n'amaguru kuko mba mpamenyereye hari umuntu rero udukurikiye muri uyu mwanya akavuga ati abo bantu bagendanye na nzinzi ni bande amazina yawe yavuga kugira ngo rimwe na rimwe n'abantu bamenye ko abo bantu ari cyo bakoze biba byiza nta rwose no muhungu wanjye twa Danizo hanyuma mugenzi bari kumwe n'inshuti ye nuko yavuze ati ntabwo nabateraniraga ntabwo izina rye ndi kuri uwa niko abana abana bato mu rubyiruko usanga bafite andi mazina bita ariko Danizo we ni umwana ndi no mu gutoza ndi mu kwigisha guhanga akaba rwose amaze no kugira indirimbo nka eshatu ubutanawe nibishoboka tuzamutumira kuri BTN kugira ngo muzane noneho muze muri mwembi mudutaramire kandi bigende neza andagira ngo rero wongere ugaruka inyuma gatoya urebe muri za ndirimbo z'abasaza b'abakera atari za kera cyane ahubwo muri za zindi za karatunyuze hanyuma abantu bumve ko umurya ufite umwimerere urakoze cyane urakoze nzinzonzigiye kandi ntekereza ko abantu bumva ko ushoboye koko urashoboye ubutumwa mfite ni bwinshi cyane ntashobora gusoma ngo mburangize ariko kandi twavuze ngo mu gusoza ikiganiro cyacu mu gusoza uraza kutubwira aho uri kujya naho uri kugana kugira ngo niba ari n'ukuremera n'ugire icyo gufasha avuga ati uyu mugabo afite iyi gahunda niyo tugiye kuba twamushyigikiramo hanyuma tuze gusoza wongera kwibutsa abantu nimero zawe kugira ngo niba ari umuntu ushaka kohereza ubutumwa bwa bugufi cyangwa se burebure ari umuntu ushaka gushyiramo ariko baravuze ngo ni nka ishobora kunyura muri telefone cyane urakoze cyane intego mfite ndimo ndashaka gukora indirimbo zijyanye n'umuco mfite indirimbo natangiye iriya umuco wacu bose ndagikeneye kugira ngo ikorerwe ahantu heza ngira ngo narayikoze ariko nayo bishobora kwambwira ati ntabwo birahura no kuyicuranga neza ngo tuyumve mfite intego yo kuyikora kuko ni indirimbo yo kwakira abashyitsi ni indirimbo numva nifuza ko bano aba bapepure muri cogama iyi nama izabera mu Rwanda indirimbo yazakira abashyitsi niyo ntego ariko nyine mbifashijwe n'Imana n'abantu ariko nkaba mfite umushinga wo kugira itorero rishingiye ku muco narabitangiye kuko mfite abana ndi kugenda nigisha gake gake gitari nanjye sinayimenye neza ariko twumve ndi gushaka kutwigisha abana ntazaba nka bawundi ubu rero intego mfite ni uko nshaka kugira ikintu kizamfasha n'igihe nk'umuziki urabona ko ibitaramo n'ibikiba nta hantu najya mu bukwe ubundi ntunatungwaga n'ubukwe
nkajya mu bukwe nkavuga imisango nkavuga amazina ye nkahamagara inkumburwa y'ikirenga nkabona barampaye nasohora umugeni bakampa naririmba muri rese gusiyo cyangwa se n'ibindi bibi bakampa ariko ubu ntibigikunda ariko ntekereza ko ari abahanzi bose bahuye ni benshi ariko bamwe bafite ukuntu biyubatse yarumva ko hari n'ukuntu bahembwa n'imbuga nkoranyambaga ngiye niyo mpamvu ndi kuzamura urubuga rwanjye rwitwa Nzinzi Show kugira ngo abantu baruteze imbere barebe nyine gusa mfite akavideo kamwe ni nabwo buryo naboneho kubwira abakunzi ba BTN barebe True Love hanyuma bashyireho ku matera bambwira icyo nakosora hanyuma banamfashe kugira ngo ngire n'izindi video yego hanyuma ukiri aho ngaho uvura uvuga ko ushaka guteza imbere ubuhanzi bushingiye ku muco waba warigeze ugana inteko y'umuco kugira ngo ubaganirize wagize igitekerezo cyawe ubu nanyuze muri NPC hari indirimbo ndi gukora y'abafite ubumuga binyuze muri NPC nibo nteganya ko bazanyuhuza nawe basaza bakanga kuko izo ndirimbo z'umuco mfite zishaka ko zajya gisohora yabanje kunyura muri abo basaza bakangira inama bakangurura yego mfite nk'indirimbo y'amateka yitwa Bisangwa bya Rugombituri nshaka ko iranakoze bakuri cyane yanjye ariko numva nshaka kuzongera nkayisubiramo ariko bamaze kundebera ko aya magambo niyo nyakomeze niyo ntego mfite yego hanyuma twari twavuze ngo uraza kongera kwibutsa abantu nimero yawe kugira ngo uwacikanwe ataza kuvuga ati nacikanwe ibasubiremo ari MTN ndetse ari na Tigo kugira ngo inshuti zawe zikone hafi MTN ni 0780170 0780170 0772 0972 0971 186 nizo nimero zanjye hanyuma na Nzinzi Show rubuga rwanjye nibyo na Facebook ngira na Instagram ngira ngira YouTube gusa kubera ko nta touch ngira nari ngafite COVID ikofi imaze kuba vide ndagasamura aha turi kugana ku musozo rero kugira ngo umunota umwe gusa hari abantu bakomeje gusaba dusubiremo ubuzima dusubiremo urahitamo gusubiramo ubuzima cyangwa hari indi uri buririmbe ubuzima bayisacinge kuri YouTube naburanya mu batura karabo gahumura kabatura karabo ariko ubuzima nta kibazo bajye bantumira ndaje baririmbire mu rugo biremewe twashyize mu intera nabaye nimero akarabo gahumura n'indirimbo nshyashya ureka babiboniyebeye ubarushe imico myiza kabenge ni devota namutoranije mu bandi kuva barushura abahiga mu muco nyarwanda urabaruta devota umutima wanjye nawuguhaye n'icyicaro ugasagwa n'ibyishimo iyo uri mu bandi ugaragara burura buruhumura neza ugasagwa n'ibyishimo manuka ujye muri jaride n'umutima wanjye uzasanga ururabo rwiza fungura rubumu yanjye ureba amafoto meza uzasanga ni wowe shakwira uri mano nagabiwe urabaruta mukundwa umutima wanjye nawuguhaye n'icyicaro iyo uri mu bandi ugaragara burura buruhumura neza ugasagwa n'ibyishimo ngenza gukunda ngutetesheTwikinire tayare bagire buri mubyara wanjye twikinire tayare bagire buri mubyara wanjye fata telefone yawe usome mesaje nziza uzasanga ari Nzinzi fata telefone yawe usome mesaje nziza uzasanga ari Nzinzi urakarabo gahumura umutima wanjye ukuzura Nzinzi we mm-hmm.
akaryoshye ni gahora mwitama hanyuma tubwire abadukurikiye ko abari kuri Biten TV kuri screen zanyu hariho noneho YouTube channel ya Nzinzi Show muri kwireba uri wese uhagera akandi kuri akantu k'umutuku ka subscribe hanyuma araba ahuye na Nzinzi ubundi ibyo Nzinzi ashyiraho bajye babibona kandi bihuse reka rero dusoze ikiganiro cyacu Nzinzi tugushimire ko wanyina tu mukiganiro kuri kuriho tugushimire igitaramo cyawe cyiza tugushimire indirimbo zawe ziryoshye ariko kandi tunahamagarire abantu kugukurikira akano ka bitye nabo najyana kabuze ndayikunda kandi ukavuga uti ndababwiye bitiye rero nanjye ndayibatuye ndetse ndayibabwiye reka mbabwire ngo ikiganiro cyacu kiragana ku musozo turagashimira Nzinzi wanzigiye akaba umuhanzi rwose bigaragara ko ntabwo ashakisha mu mwanya muto cyane aguha ibyo ushaka kandi yakoze ku mitima yanyu ndabizi ndabizirikana mbabwire rero ngo ababanye natwe mukomeze kugubwa neza mukomeze gukurikira ibiganiro bitandukanye kandi uko bikurikirana bya BTN hanyuma ikiganiro cyacu naho utaha gi wakiyoboye kandi babanye namwe ndi Jean de Dieu Byukusenge bye bye.